Noneho reka mpite nsubiranye. Tumuhobera none ngende mpite muhobera. Ndaje mwebwe mwe muhagaze aho ndaje. Mama mama mama. Yeah. Bambwiye ngo yihobeye umuntu ngahita gukunda. Ubwo se babuze ibyo ukunda wakunda wowe cyangwa ngiye kugira ngo nkukunde reka nkubwire. Nakundana n'ihene. Murifata mukancuka bakankubita bwa mbere basubira bakankubita barangira bakamubwira ngo nkundane n'ihene. Erega wowe ntabwo ubizi. Wese sibwo kibitangira. Ntabwo ubizi kuriya niko bigenda. Gira utasigaye kamwe kanyuma akagukubita urushyi rwiza agahita agukunda. Mugahita mujya no mu buriri. Oya ibintu byo kunkubita ntabwo nongera ntabwo mbishaka. Noneho ngende ankubite noneho turahita dukunda. Mugahita mujya no mu buriri. Urambiwe aka kanya koko? Ubu urarambiwe. Wowe ibi bintu ni iby'ingenzi. Ukumva ugomba kubiharanira. Ukumva ikemera ukazirya. Wenda ukarwara urukebu. Ukumva iyi wenda n'akaboko bakagaca ariko nyine uko nyine nawe urabyumva. Jesus. Ako karya ubona atari ikigori. Ubwo ushatse kuvuga iki? Nk'umugabo nkawe utazi gutereta, wumva udafite ikibazo cyo mu mutwe. Ese kuba nazi gutereta no kuba ikigoryi ibyo bintu urumva ari ikidafanda. Reba imyaka yawe, ufite imyaka nk'ikiyoni ariko kugeza ubu ku myaka yawe nta nubwo uravugisha n'umukobwa. Reka kuvugisha umukobwa mani ngiye ikibazo mpora mbabwira nk'abajama banjye nuko ninya umukobwa ngiye ninya gutereta abakobwa ndabatinya bya dani. Umukobwa ni rusuferi. Ntabwo ari rusuferi ariko yaba nawe kuko hari igihe uhura n'umukobwa ukabona ni satani yigendera. Uyu munsi tugiye kukwereka ukuntu batereta kandi uyu munsi ugomba gucyura umwana. Ahubwo si wumva yo kuva kare hose iyo uhera kuri iryo jambo wakagombye kuba wari ufite ubwenge buzima bwuzuye umunezero ugatangira umbwira ati batereta gutya ukareka gutangira umbwira ngo karyasura ikigoryi. Nyine uyu ikigoryi nese umuntu utavugisha umukobwa akagucaho ntumuvugishe ubwo se urumva utari ikigoryi? Ntabwo ntabwo uri ikigoryi ahubwo urenze uyoboye ibindi bigoryi. Nose reka manze nkubaze abakobwa bose muhurira mu nzira urimo uragenda bose niko batereta? Oya njye mfite abo ntereta. Ubwo se utereta nka bangahe? Nka batanu. Do nakubwira indaya iki kigabo urumva atari indaya. Wowe atari indaya ukaba ikiremba kigendera gutereta umukobwa kuko bikunaniye. Mwa bagabo mwe mbanze mbabwire nimba gutereta byarananiye basi ni mubinyigishe ariko mukomeze gukomeza munsunga imisonga yanyu. Mbese wajya uhushira we aho ubera ikigoryi ko ari ngaha hari ukundi gutereta umukobwa. Mbese nk'uko turi kuvugana uragenda uhure nawe naho umuvugisha umuterera aha ngaha. Mbese guhura n'umukobwa nawe niko guhita umuvugisha utabanje ngo unamureshareshe. Iki ngiki ubundi ujya uhura n'umukobwa ibijyanye no guteta ugomba guhita umubwira ati sisita bimeze bite amakuru umeze neza uhita umubwira ati se wamaye akiyuma agahita aguha mu muhanda ugahita mubikora. Tayari iki ngiki kirapfuye tayari. Reka nkubwire bro sindi kumwe nawe. Mbese utari kumwe nanjye ntiwaje kunyigisha gutereta. Nyigishe gutereta menye gutereta umunsi nahe nate. Reka nkubwire ntabwo ndi kumwe nawe. Ahubwo wahura n'umukobwa mu nzira nibwo bwa mbere mu gihuru ugahita umubwira ngo makiye. Nyine nanjye mumbwira umuhita umubwira ngo so niko yabwiye. Rero biratangiye sitaka kuzana umuryango wanjye muri mu bugoryi bwawe. Mu bugoryi bwawe se nyine ubwo nyine bivuze ngo umuryango wanyu wose ni ibireba. Ahubwo nyobegwa wavuye ku giti wavuye kuri mama kuko papa we ni gutya. Are you playing? Ahubwo njya nibaza munyigishe gutereta bimenye. Weho rero ikibazo ufite ni kimwe. Ni utugambo twinshi umutwe uduseka. Biratangiye urukumva na Juma ntacyo numva mwibyo avuga ni ukuri. Umva mubwire ahubwo tujye ku ngingo urikumva wowe ndabizi umane nagwa waburamo umukobwa urikumva hari igikobwa kijya gikunda gucano cyitwa Riza nicyo nshaka kuzatereta. Uwo nguwo rero dore ukuntu uri bumwitwareho urikumva nimuhura mugihura uri kunyumva mugihura uhita umuhobera. Ujya uhura nawe uhita umuhobera. Uhita umuhobera urikumva. Oya wikirirwa uvuga ibindi. Ubwo n'ibindi. Oya wikirirwa muvuga ibindi iyo ugihura nawe ubwo iyo ugihise umuhobera ahita agukunda bihita birangira. Wikirirwa ukomeza kuzamuka nabimenye ahubwo tube tuganira. Ahubwo se singurira shariza. Reka mpite nkoresha sisiteme yo guhura nawe nkatamuhobera. Uretse nyine njye kugenda mure nawe mpite muhobera. None se ikindi ni iki? Kumva kuri kubipanga. Buretse iki kigiye kubihindura. Reka mbwire ngenda nkubwira. Ako sisite ubundi reka manze ngo ubundi umoki ako buretse gato ndaje. Awurade wagye fa bi nanso. None se man, ko batangiye bankubita birimo biraza. Niba ni urushyi rw'urukundo bagukubita. None wongera ugasubira bahita bagukunda neza iba bahita ujya ako biratangira kamabaza ikintu kimwe. Buriya urushyi umuntu agukubita rumeze kuriya ukitura hasi n'ikintu n'ikivoka gihanamutse, ruriya ni urukundo aba agufitiye. Sha byihorere, wowe ahubwo agukubise gake. Njyewe sheri wanjye yankubise urushyi mpita ndwara umusonga njya muri CH marami y'icyumweru, ariko turi inshuti. Wowe ahubwo nusubirayo. Uriya ahubwo yagukunze cyane. Yankunze cyane. Noneho reka mpite nsubirayo. Tumuhobera noneho. Ngende mpite muhobera. None se nyuma yo kumuhobera nta kindi kintu ndi bumubwire? Oya wowe ibindi birakurikira. Ahubwo wowe sinzi uburyo wisuvayo. Wari guhita wongera ukamuhobera. Noneho ebana ndahita mubwira ati tugende tunararane tunabana. Byose kabisa. Noneho reka nsubireyo njyewe uriya mukobwa mpite mwemeze. Wihuta ahubwo kugira ngo unabibone ko ibintu biba biri seri. Reka ngende mwemeze, mpite mwemeze. Mpite mwemeza noneho namwe mpite mbemeze. Twemeza rwose. Mwegaragara mwebwe nk'inshuti zanjye muzabinkorera. Ujya mu bitaro. Ndaje mwebwe mwe muhagaze aho ndaje. Mama. Yeah. Ako ubundi reka mbaze mbere nambere. Uramaze muhiri miroga hari imbere namwisenga. Ako ugomba kubanza ukaziba aho ngaho nkabanza nkakubaza ubundi mu by'ukuri muri amore. Kaziba amatwi n'akanwa. Ntabwo bihagije. Iyo ugomba kubanza ukansobanura ikintu uri muri amore. Iyo ndaguhora ko ushaka kuzungu ukagwa muri we. None se kuba nje kuguhobera nk'umukobwa. Mpobera sinakumbuye. Oya umuntu bambwiye ngo yihobeye umuntu ngahita gukunda. Ubwo se babuze ibyo ukunda wakunda wowe cyangwa njyewe kugira ngo nkukunde reka nkubwire. Nakundana n'ihene. Umva buretse gato ndaje. Buretse gato. Bikomanga se wanyu. Nyine guma aha ngaha ndaje. Guma aha ngaha ndaje utahava. Ari muri tera gateka. Mbega ndaguteka. Ako mani murimo murancuka. Uzi ko kimaze kunkubita kirangije kirambwira ngo ngende ngo nkundane n'ihene. Yego bihera ku ihene bizamuka. Turashize. Ubihene ni guha kamwe n'uwa mukobwa azaguha dutanu. Ubwo se utuntu dutanu uvuga ni uduki azama mbereye ku ihene. Ya debile. Nkawe ubundi uri umuntu cyangwa uracuza. None se ngende ndakundana n'ihene n'umuntu w'umugabo akundana n'ihene. Oya ndetse ni amayeri aba yijishije. Nawe ahubwo yagukunze. Ako mani namwe murimo murancuka. Murancuka ubwo ngubwo ni ubushukanyi. Umuntu murifata mukancuka bakankubita bwa mbere basubira bakankubita barangira bakamubwira ngo nkundane n'ihene. Erega wowe ntabwo ubizi. Wese sibwo kibitangira. Ntabwo ubizi kuriya niko bigenda. Gira utasigaye kamwe kanyuma akagukubita urushyi rwiza agahita agukunda. Mugahita mujyana no mu buriri. Oya ibintu byo kunkubita ntabwo nongera ntabwo mbishaka. Noneho ngende ankubite noneho turahita dukunda. Mugahita mujyana mu buriri. Urambiwe aka kanya koko? Ubu urarambiwe. Wowe ibi bintu ni iby'ingenzi. Ukumva ugomba kubiharanira. Icyo ukemera ukazirya. Wenda ukarwara urukebu. Ukumva? Wenda n'akaboko bakagaca ariko nyine uko nyine nawe urabyumva. Jesus.